Murakoze, ndabashimiye kuri uyu mwanya mumpaye ngo dufatanye kwibuka. Nakoze indirimbo nyita kubera ko yishwe mudaherukana, kubera ko wagiye uzi kuzabasanga ugasanga barashize, kubera ko bishwe bananiwe. Reka tubibuke, twibuke n'ibihe byiza twagiranye nabo, kubera ko twaje ku rwibutso. Kubera ko uyu munsi twaje ku rwibutso, kubera ko uyu munsi twaje kubibuka, kubera intimba nyinshi iri ku mutima, kubera urukumbuzi ufitiye abo wabuze, kubera ababana b'ibitambambuga bicwaga batazi n'icyo bazira, kubera ababyeyi bishwe by'urubozo bakabanza kubicira abana mu maso. Kuko mvuga ibyo ukumva ari ubuhamya bwawe, nkaba mbivuga ukumva ari wowe mvuga, kuko iyo nkuru wumva ari ubuhamya bwawe, iyo nkuru reka nyirekeraho. Kubera yuko yishwe mudaherukana, ukaba utaramenye byibura n'agakuru ke, ntiwigeze umenya n'aho bamujugunye, cyangwa se ngo umenye ijambo rya nyuma yavuze. Ukumbura ya minsi mukiri kumwe, ibyo bihe byiza byose ubu byabaye amateka. Kuko mvuga ibyo ukumva ari ubuhamya bwawe, nkaba mbivuga ukumva ari wowe mvuga, kuko iyo nkuru wumva ari ubuhamya bwawe, iyo nkuru reka nyirekeraho. Ndagusabye ntiwibuka maze ukumva imbaraga zibaye nke, ndagusabye ntiwibuka maze ukumva intimbira kuganje, ntiwibuka urupfu abawe bishwe, jya wibuka n'ibihe byiza mwagiranye, ntiwibuka agahinda bajyanye, jya wibuka n'ibihe byiza mwagiranye. Kubera ko wagiye uzi kuzabasanga, kubera ko wasanze bose barashize, aho mwari mutuye wasanze ari amatongo, abari bahatuye nabo usanga barishwe. Kuko mvuga ibyo ukumva ari ubuhamya bwawe, nkaba mbivuga ukumva ari wowe mvuga, kuko iyo nkuru wumva ari ubuhamya bwawe, iyo nkuru reka nyirekeraho. Kubera yuko mwirwanye uko mushoboye, mugira ngo murebe ko byibura bucya kabiri, kubera ababyeyi barundaga amabuye, barunda amabuye mu bitenge bahereza abagabo, kubera abasaza na ya miheto yabo, kubera bya bikwerere na ya macumu yabo. Kubera ya nzara n'inyota ya cya gihe, kubera amabuye yarwanaga n'amasasu, kubera cya gihe twigabizwa n'ibitero, aho ni w'ababyeyi baherukana n'abana, aho ni w'abana baherukana n'ababyeyi. Iyo nkuru reka nyirekeraho. Ndagusabye niwibuka maze ukumva imbaraga zibaye nke, ndagusabye niwibuka maze ukumva inimbira kuganje, niwibuka urupfu abawe bishwe, jya wibuka n'ibihe byiza mwagiranye, niwibuka agahinda bajyanye, jya wibuka n'ibihe byiza mwagiranye. Abo wibuka none reka nge ngusaba, niwibuka kagahinda bajyanye, uye wibuka na bya bihe byiza bimwe mwagiranye cya gihe mukiri kumwe, kandi ujye wibuka kwabawe batazimye, kandi ujye wibuka iteka wiyubaka. Kubera yuko abawe batigeze bazima, kubera yuko ya mashami yashibutse, ndagira ngo muvandimwe ngira icyo ngusaba, ugerageze maze umwenyure gake. Kubera turiya twana tw'utwuzukuru twabo, kubera ayo mashami babarira useke gato, maze wibuke kwabawe batazimye, maze wongere uhobere ubuzima, maze ugerageze wumve icyanga cyo kubaho, maze ugerageze wongere kubaho. Kuko iyo nkuru wumva ari ubuhamya bwawe, nk'abanyivuga ukumva ari wowe mvuga, kuko iyo nkuru wumva ari ubuhamya bwawe, iyo nkuru reka nyirekeraho. Ndagusabye niwibuka maze ukumva imbaraga zibaye nke, ndagusabye niwibuka maze ukumva inimbira kuganje, niwibuka urupfu abawe bishwe, jya wibuka n'ibihe byiza mwagiranye, niwibuka agahinda bajyanye, jya wibuka n'ibihe byiza mwagiranye, niwibuka agahinda bajyanye, jya wibuka n'ibihe byiza mwagiranye, niwibuka agahinda bajyanye, jya wibuka n'ibihe byiza mwagiranye. Murakoze, nimukomere. Kubera ko uyu munsi Uyahageza ananiwe atabasha no kuvuga, kuko we yahageze bamaze kumutema. Yahageze ari kumwe n'utwana twe tune, iyo wababonaga bahari nkurikirane. Yageze kuri bariyeri, abo yahasanze bamukubaho uruziga. We yageze kuri bariyeri, abo yahasanze bamukubaho uruziga. Yarafite imbaraga maze akabura icyamuha, bamusabye k'uwo mwana yarahetse yamwururutsa. Uwo mubyeyi abasaba imbabazi, ati umwana wanjye ararwaye, aratakamba basaba imbabazi, ati umwana wanjye ararwaye. Bamujishuye uwahetse, uwo mubyeyi amanika ukuboko, ati mbere yuko munyica reka ngire icyo mbasaba. Ati ndabizi ko munyica, ndabibona ko nta makiriro. Ati ndabizi ko munyica, ndabibona ko nta makiriro. Kunyica ni munyice, ariko mundekera abana. Niba namwe muri ababyeyi, nimundekera abana. Niba namwe mwarabyaye, ndabinginze nimundekera abana. Iryo jambo rya nyuma yavuze, iteka rimpora ku mutima. Iryo jambo mubyeyi yavuze, ngurwo urukundo rw'ababyeyi. Ati kunyica nimunyice, ariko mundekera abana. Ati kunyica nimunyice, ariko mundekera abana. Uko bakubitaga uwo mubyeyi, abana be nabo barabibonaga. Akana ke kabucura karamuhamagaye, akana ke kari igitambambuga karamuhamagaye. Katari kose mama, nk'ubu turazira iki? Nibongera kugukubita, ndabarega kuri papa. Nibongera kugukubita, ndabarega kuri papa. Iryo jambo rya nyuma yavuze, Iteka rimpora ku mutima. Iryo jambo uwo mubyeyi yavuze, ngurwo urukundo rw'ababyeyi. Ati kunyica ni munyice, ariko mundekera abana. Ati kunyica ni munyice, ariko mundekera abana. Nawe se nkundira nkubaze, nkundira nkubaze, wowe wacitse ku icumu. Abawe mujya gutandukana, mbese ubwo ujya wibuka irya nyuma mwavuganye? Cya gihe babirukankana musezeranaho, mbese mwavuganye ngwiki? Umwana wawe mujya gutandukana, cya gihe ajya kugenda mwavuganye ngwiki? Umufasha wawe mujya gutandukana, agusezeraho we mwavuganye ngwiki? Ababyeyi bawe mujya gutandukana, ababyeyi bawe mwavuganye ngwiki? Iryo jambo rya nyuma bakubwiye, jya urizirikana, kiriya ni igihango. Iryo jambo wawe yakubwiye, cya gihe ajya kugenda, jya urizirikana. Ijye rigufasha kumwibuka, kiriya ni igihango. Ijye rigufasha kumwibuka, kiriya ni igihango. Murakoze. Nakoze indirimbo nyita ububabare bukabije. Ndagira ngo rero tuyumve, ari abatangabuhamya, ari amadisikuru y'abayobozi musi n'abandi, twese tugerageza kuvuga ububabare abatutsi biciwe hano Gatwaro bajyanye, ariko ntabwo tugeze aho byagera. Nuriya waduhaye ubuhamya baciye intoki ntabwo yabitubwira ngo tubyumve nk'uko we abyumva. Nanjye rero navuze ko nta jambo twabona, indirimbo nayise ububabare bukabije, reka tuyumve. Kuvuga intimba imfura zajyanye, kuvuga ububabare bagize, batewe agahinda bikomeye, mbuze ijambo ryabisobanura. Mu buhamya turabivuga, abahanzi bakabivuga, mu madisikuru bikavugwa, ariko biba ari ukugenekereza. Shaka ijambo ryasobanura ububabare bukabije bagize, nkarishakisha nkaribura, iyo mbivuga mba ngenekereza. Ndeka undorere muvandimwe, kuvuga intimba imfura zajyanye, nubwo bwose tubigerageza, biba ari ukugenekereza. Ndeka undorere muvandimwe, kuvuga ububabare bagize, njyewe ndumva ntabishoboye, ntabyo nshoboye ndeka. Kubona umuntu atanga amafaranga wagura isasu adatemagurwa, nyamara nyuma bakamucamo ibice, nk'iyo nimba wayivuga ute? Bakamushinyagurira ku musozi, bakamureka ngo abanze ababare, Nyuma y'iminsi bakamuhorahoza, intimba yajyanye nayivugane. Ndekundorere muvandimwe, kuvuga intimba imfura zajyanye, nubwo bwose tubigerageza, biba ari ukugenekereza. Ndekundorere muvandimwe, kuvuga ububabare bagize, yewe ndumva ntabishoboye, ntabyo nshoboye ndeka. Hari abishwe bajugunywe mu mazi, ariko bakabanza kubaboha, bakababoha amaboko n'amaguru, ngo hatagira uwo gakomoka. Bakagenda bareremba mu mazi, badafite byibura uwabarohora. Imigezi yari yuzuye imirambo, imfura zaziraga akarengane. Ndekundorere muvandimwe, kuvuga intimba imfura zajyanye, nubwo bwose tubigerageza, biba ari ukugenekereza. Ndekundorere muvandimwe, kuvuga ububabare bagize, yewe ndumva ntabishoboye, ntabyo nshoboye ndeka. Kubona umubyeyi bamwicira abana, ndetse bakabamwicira mu maso, ntacyo yakora ngo abatabare, nyamara bo bamutabaza. Intimba yajyanye nayivuga nte, buriya bubabare yagize, n'undi wese uzabigerageza, bizaba ari ukugenekereza. Ndekundorere muvandimwe, kuvuga intimba imfura zajyanye, nubwo bwose tubigerageza, biba ari ukugenekereza. Ndekundorere muvandimwe, kuvuga ububabare bagize, yewe ndumva ntabishoboye, ntabyo nshoboye ndeka. Amaso y'abana yabonye byinshi, abonwa n'ibidakwiye kubonwa. Kabona umubyeyi asuzugurwa, kabona umubyeyi ateshwa agaciro. Kuvuga intimba izo mfura zajyanye, kuvuga ububabare bagize, n'undi wese uzabigerageza, bizaba ari ukugenekereza. Ndekundorere muvandimwe, kuvuga intimba imfura zajyanye, nubwo bwose tubigerageza, biba ari ukugenekereza. Ndekundorere muvandimwe, kuvuga ububabare bagize, yewe ndumva ntabishoboye, ntabyo nshoboye ndeka. Kubona wari ufite abana, ubu ukaba wisiga ukisanga, ubona umwana yari afite umuryango, akisanga ari nyakamwe. Iyo nimba nayivuga nte, n'undi wese uzabigerageza, uzagerageza kubivuga, bizaba ari ukugenekereza. Ndekundorere muvandimwe, kuvuga intimba imfura zajyanye, nubwo bwose tubigerageza, biba ari ukugenekereza. Ndekundorere muvandimwe, kuvuga ububabare bagize, yewe ndumva ntabishoboye, ntabyo nshoboye ndeka. Kuba umuntu yarafite inshuti azi neza igihango bafitanye, akagerageza kuyihungiraho, nyamara yikanga kumuhisha. Wenda wasangaga baragabiranye, cyangwa barabyaranye mu batisimu, cyangwa se wenda barashyingiranye. Tihoshi utanteza ibyago. Wavutse wisanga mu muryango ufite ababyeyi n'abavandimwe, baso wanyu n'abanyogosenge, banyokorome n'abanyoko wanyu. None ubu ngubu aho ukomoka inzira zaho zarasibamye. Iyo ugiye gusura amatongo ugenda ucagagurana n'imicaca. Urahagera intimba ikakwegura, ukibuka bya bihe byo hambere, ukibuka kw'iyo misozi kera yarituweho n'imfura. Ndeka undorere muvandimwe, kuvuga intimba imfura zajyanye, nubwo bwose tubigerageza biba ari ukugenekereza. Ndeka undorere muvandimwe, kuvuga ububabare bagize, njyewe ndumva ntabishoboye, ntabyo nshoboye ndeka. Muvandimwe wacitse ku icumu, kubaho badahari ntibyoroshye, biba ari ihurizo rikomeye jya ukomera ku mutima. Ubyaye ntutindirwe ikiriri, uhabwa mpore cyangwa se guhembwa, ibyo byose ntibidashoboka, ujye wishakamo imbaraga, ujye wishakamo agatege, maze uhite mu buzima, umutima ugatentebuke, ndagusabye ujye ukomera sha. Ujye wibuka wiyubaka, kuko uri ishusho y'abawe bashize, kandi urupfu ntirugifite ijambo, ubu twahise mu buzima. Urupfu ntirugifite ijambo, ubu twahise mu buzima. Urupfu ntirugifite ijambo, ubu twahise mu buzima. Urupfu ntirugifite ijambo, kuko ubu twahise mu buzima. Murakoze, mukomere. Arakoze cyane umuhanzi Bonome kuri indirimbo nziza idufasha gukomeza kwibuka. Murakoze, ndabashimiye. Reka rero twitegure kumva ijambo ry'umushyitsi mukuru, duseka twishimira ko Inkotanyi zaduhaye ubuzima, nkuko nsanzwe mbikora hano kenshi, nkuko nsanzwe mbikora kenshi iyo twari naririmbye hano dusoza dushimira Inkotanyi. Reka rero ndirimbe ko Inkotanyi ari ubuzima, mugerageze mumwenyure kugira ngo two gupfa ahubwo twishimire ubuzima. Murakoze cyane. Inkotanyi ari ubuzima. Maze iminsi ntekereza igihango, igihango dufitanye n'Inkotanyi, naje gusanga yatabiza amarere, ubuzima ubu buba bwarazimye. Muri jenoside yakorewe Abatutsi, ibyo kubaho twabyumvaga nk'inzozi. Ndagusabye usubiza amaso inyuma, wibuke cya gihe aho Inkotanyi zagusanze. Inkotanyi nge nasanze ari ubuzima, Inkotanyi nge nasanze ari ukubaho, iza Amarere nzirikana aho mwadukuye, inyiturano yanyu nk'ubu yabiyihe. Inkotanyi nge nasanze ari ubuzima, Inkotanyi nge nasanze ari ukubaho. Amarere nzirikana aho mwadukuye, inyiturano yanyu nk'ubu yabiyihe. Byibuke aho wari uri mu rufunzo, muri ya sayo yuzuyemo imisundwe, baguhigisha imbwa n'amahiri, ugiye kubona ubona Inkotanyi ziraje. Ndakwibutsa cya gihe uri ku cyobo, cya gihe umaze kwicukurira, imihoro yari kuri ku mutwe, ugiye kubona ubona Inkotanyi ziraje. Ibuka cya gihe wowe aho zagusanze, abo mwari muri kumwe bose bamaze kwicwa, zagusanze mu mivu y'amaraso, zikomora bya bikomere. Zirikana ijambo rya mbere bakubwiye, barakubwiye ngo humura ntugipfuye. Ndagusabye ujye uzirikana icyo gihango, icyo gihango ufitanye n'Inkotanyi. Inkotanyi nge nasanze ari ubuzima, Inkotanyi nge nasanze ari ukubaho. Amarere nzirikana aho mwadukuye, inyiturano yanyu nk'ubu yabiyihe. Inkotanyi nge nasanze ari ubuzima, Inkotanyi nge nasanze ari ukubaho. Amarere nzirikana aho mwadukuye, inyiturano yanyu nk'ubu yabiyihe. Ibuka ba basore n'inkumi, abasore n'inkumi b'Inkotanyi, hari abarashwe bahagati y'abana, abandi baraswa bahetse inkomere. Ibyo byose babikoreraga urukundo, nta kindi gihembo bari bategereje. Umvira nawe kwitanga birenze, ukageza aho utanga ubuzima bwawe. Tekereza bagusabye ikiguzi, uretse ko mbizi ko ibyo batabikora, wumva ubuzima bwawe wabugura iki? Baramutse bagusabye icyo kiguzi. Inkotanyi nge nasanze ari ubuzima, Inkotanyi nge nasanze ari ukubaho. Amarere nzirikana aho mwadukuye, inyiturano yanyu nk'ubu yabiyihe. Inkotanyi nge nasanze ari ubuzima, Inkotanyi nge nasanze ari ukubaho. Amarere nzirikana aho mwadukuye, inyiturano yanyu nk'ubu yabiyihe. Bamwe muri izo Nkotanyi z'amarere, hari benshi bacitse amaguru, abandi bacika amaboko, abandi babura izindi ngingo z'umubiri. Ibyo byose byari ukwitanga, ngo bitange baramira ubuzima bwacu. Mbese nk'ubwo badusabye ikiguzi, wumva ubuzima bwabo wabugura iki? Nagenze henshi mu bikorwa byo kwibuka, nagiye numva ubuhamya bw'abantu benshi, umuntu akavuga inzira ndende yagenze, yajya gusoza nkumva ariruhutsa, Ati ngiye kubona mboniza amarere, ati nuko mbona inkotanyi ziraje, ati nuko nongera kubaho, ati numviza amarere ziraje, zirambwira ngo humura ntugipfuye, ubinyiturano koko yabiye. Ati numviza amarere ziraje, bati humura ntugipfuye, koko nk'ubinyiturano yabiye. Inkotanyi mwarakoze.